Yesi ni afite muri nkuko musanzwe mubizi tuba tuganira n'abasportifs batandukanye ndetse rimwe na rimwe tunareba n'abafite aho bahurira na sport mwabonye tuganira n'abantu batandukanye nk'abagigi n'abandi uyu munsi rero turi kumwe n'undi musore turi kumwe n'undi mutumirwa we n'umu sportif uri full afite aba muri sport n'ubundi nk'ibisanzwe abenshi baramuzi twe turamuzi ariko wenda bakurikira afite ntabwo abenshi bashobora kuba wenda batazi nuko avuga kubera ko kenshi mu kibuga tuba tubareba nitwa tuza amajwi yabo aratangira twibwira kugira ngo dukomeze n'ikiganiro cyacu turakwakira Murakoze. Nitwa Ishimwe Sare, ndi umukinnyi wa Kiyovu Sport. Amakuru se bimeze bite muri n'umunsi? Amakuru ni meza, turashima Imana. Tugusanze hano kumumena, niho mu rugo cyangwa ubutembera bisanzwe kugira ngo uhiyibutse? Mu rugo ni munsi hano ku kibuga, mba ntembera, mba nakoze imyitozo mu gitondo, mba nyene no kumarisha kugira imitsi irambuke. Ni imyitozo ukora kugira ngo gahunda zawe z'umubiri zikomeze zigende neza n'inkiyi ndavanga umunsi nkora ya fizike ejo nkakora ya tekinike ya baro ariko birumvikana ntabwo nayikorana nkorana n'abagenzi banjye umwe cyangwa babiri uyu munsi nimba dukoze fizike ejo ni tekinike tekinike se wenda mwatangiye kuzimenya kuko wenda n'imyaka yawe iracyari mikeya waratangiye kumenya tekinike wakitoza ku giti cyawe wenda umutoza atakubwiye wenda kora ibikorwa kuri ubu ngubu ibintu byaroroshye ubu ngubu ushaka imyitozo yagufasha ikintu runaka wenda niba ari kote ko dukeneye ingufu cyane niba ari tekinike YouTube haba hariho videwo nyinshi uragenda ukarebe imyitozo abandi bakora icyo ushaka wowe ni ibikoresho ushaka ibikoresho nawe ukabikora ugashyiramo ingufu kandi bigenda neza ubwo ni ukuvuga ubikora buri gihe buri munsi cyangwa ufite iminsi uvuga uti kuwa mbere kuwa kabiri uhera kuwa mbere nkora kane mu cyumweru nkora kane mu cyumweru mu minsi irindwi wihitatu yo kuruhuka no gutembera no kuganira n'abantu kuri ni itatu gutembera gusura ababyeyi n'inshuti itatu ariko haba harimo n'umwe wo kuruhuka nyine kuba uri mu rugo ukareba na Bundesliga ndahereye ariko ndeba Premier League Bundesliga inyura kuri sinyura kuri Startime na Startime ihari mu rugo wapi hanyuma ejo bundi twabonye wongera amasezerano muri ino minsi ya corona kubona umuntu wongera amasezerano birumvikana hari ikiba cyahindutse byagenze ari amasezerano wongereye ameze ate kuko twabonye bamwe bakavuga imyaka ibiri abandi bakavuga itatu tubwira ubundi isaga yo kongera ari amasezerano bimeze bite wenda nkawe nyirabyo Nanjye byarantunguye maze kubona nk'imyaka itatu avugana ko numvikanye n'abayobozi imyaka ibiri yabaye itatu gute nyuma nza no kubahamagara ndabaza se ko nabonye benshi banditse ngo nasinye imyaka itatu kandi ari ibiri bimeze bite twarumvikanye na Kiyovu mu gihe cy'imyaka ibiri tugira ibyo twemeranywa nyine n'ubwo byose bitaracamo birangira ijana ku ijana ariko kubera promesse bampaye n'icyizere mbafitiye mu kwa karindwi biraba byarangiye ni ukuvuga wasinye imyaka ibiri yongera kuri ibiri wari umazemo yongera kuri ibiri nari mazemo ni umwanzuro wakoroheye ni warabishahaga cyane gukomeza kuba muri Kiyovu cyangwa wenda baragukomvinse baguteye imibare iragufata ntabwo ari imibare ni umwanzuro wanyoroheye kandi wanankomeranye ku ruhande rumwe waranyoroheye urundi urankomerana ku ruhande wankomeranye rero uriya ushaka n'amakipe arenze imwe abiri kandi abiri ntabwo wenda banganya ubushobozi uko cyangwa ari atatu abiri ntabwo ndi umuntu mukuru ngo mfite imyaka ngo 28 29 ngo ndagenda ngo muri ekipe ntazabona umwanya wo gukina uhagije ubu ikintu umuntu aba ari kurwana nacyo ni ugushaka ahantu umuntu akina akazamura urwego ntabwo najya muri ekipe ntazakina kuko n'ubundi nagendamo nkamaramo umwaka umwe wa kabiri baniza cyangwa bakanyirukana ahubwo nakora cyane kugira nzahave nzagenda ahubwo ndi gukina hanyuma muri Kiyovu imyaka wari umaze n'ibiri twagiye tubona ukina amamaci amwe anakomeye wabonye biri kugenda bigendanye n'ahantu wari uvuye wenda muri kwa Gasogi wari uvuye ubona biri kugenda nyine uko ubyifuza donc kuvuga ati wenda aho ngeze ndumva aho nshaka kugera biri kujyana
Urebye umwaka wa mbere ntago nawugereranya n'uyu nguyu ko uyu nguyu niwo nkinnyamo imikino myinshi cyane. Nkinnyamo imikino myinshi cyane ndakeka umukino umwaka washize nakinnye mu mikino itarenze itandatu irindwi mbanzamo. Kenshi nazaga nsimbuye rimwe na rimwe sinajya no kuri no muri cumi n'umunani. Bituma nkora cyane buri umukinnyi ari mu mwaka we wa nyuma aravuga se ko byaba bimeze gutya muri uyu mwaka nsindi gukina ndakina imwe n'imwe noneho baranyirukana. Bituma ushyiramo ingufu cyane noneho ugakora kugira ubone kontra nziza umwaka ukurikiye. Ushyiramo ingufu kabisa. Hanyuma Kiyovu turi kubona kugura amazina akomeye ukina hagati mu kibuga ntabwo uratubwira posite ukina turaza kubigarukaho. Ariko ngiye ahantu nzi umwanya nzi ukinaho abakinnyi bamaze bongeyemo undi ejo bundi Eric Rivense ubwo nawe ni abakinnyi Eric afite imyaka 30 urumva nkaho ni Grand Frere wawe ukubye nka kabiri. Yego Rivense nawe ari hafi aho ngaho ubwo nawe uri wa gatatu aho ngaho urabona ari akazi koroshye kuri wowe sezitaha. Nkubwije ukuri ntabwo ari akazi koroshye, bizansaba gukora cyane, bizansaba gukora cyane kandi n'ubu ndi kubikorera. Bose ni abakinnyi beza, yaba Eric mfite ibyo namwigiraho, na Vincent mfite ibyo namwigiraho. Eric ni umukinnyi ukina muri ekipe nasiyonali, ntabwo nabura ibintu namwigiraho nanjye byamfasha. Nawe ukinamo bana bato uyu nguyu nawe uri kuviza mu bakuru. Ariko Imana nibishaka wenda nanjye nzagera ntawamenye ko imbere hameze. Ariko nyine bizatuma umuntu akora cyane, nanjye nzakora cyane nereke ko umutoza nkeneye. Mu gukora ntegereje amahirwe yanjye, ni ugukora ndebeho nanjye yanshyira mu kibuga. Ubwo nanjye nanshyira mu kibuga nzamenya ko amahirwe nyine amahirwe aza rimwe ni ukuyakoresha, ni ukuyabyaza umusaruro. Ariko ntawamenya nimba nzabanzamo cyangwa ntazabanzamo, nta myitozo turakora. Ushobora no kuza ukabona mbanjemo bagiye hanze cyangwa ugasanga nanakina. Ariko njyewe nakina nta kibazo kabisa, ariko ari hagati. Dusobanurira abantu wenda umwanya ukina abona gishobora kubivuga asanga ndabeshye cyangwa wenda ndagerageje. Dusobanurira abantu umwanya wenda kuko abantu benshi usanga bazi ngo umwataka mbafashe muri generalite abantu bakurikira umupira babizi usanga baza abataka baza abazamu baza ba central defenders. Ariko akenshi hagati mu kibuga usanga abantu batabisobanukiwe. Dusobanurira wenda nk'umwanya ukina unatubwire niba ariho watangiye ukina cyangwa waraje guhindura gushaka kuba waratangiye uri umuzamu uhinda ukaza gufata indi poste nyuma. Wanjye natangiye ndi umudefanseri muri ekipe y'abana Kicukiro muri Dream Team. Wikinira muri Axe? Nikiniraga muri Axe. Nikiniraga muri Axe Koca Nonde Nyirora Mose. Koca Nonde ni nibwo twari tugiye gukina match na ni turunwa y'abana. Abana benshi bakina hagati barwaye, nabwira ariko koca ntugire ikibazo ngiye nahashobora. Mfa kwivugira gutyo mbona nshyize mu babanzamo hagati kandi ndi mu bakina inyuma. Birangira gutyo mfatiraho mbamba nkinnye hagati gutyo arambwira uwo niwe mwanya wawe. Nsubiye ku by'imyanya, gukina umwanya hagati biterwa na sisiteme y'umutoza. Hari igihe umutoza aba akinisha umukaseri umwe cyangwa agakinisha babiri. Iyo uri umwe ubwo uri gufasha abadefanseri utegera imbere cyane, ariko muri gukina muri babiri nsa nk'ukina box to box, umwe agasigara inyuma njye nkajya njya n'imbere nkagaruka kumufasha. Ikikorohera ni ugukina bakoresheje umwe cyangwa muri babiri. Ikinya ndebye mbona mbifata kimwe, ariko dushyina turi babiri wenda nibyo binyorohera kuko nanaruha ngenda gutya nkagaruka naruha tukagurana nawe akagenda akajya agaruka nasigindwa akajya agenda nkasigara turi babiri buriya nibwo biba byoroshye kugirana n'igihe cyo kurekipera. Iriya myanya akenshi usanga abantu benshi bayiganiraho cyane, akavuga iyi myanya isaba abantu bari sharp, abantu bagira amahane, abantu donc ba bantu batagira impuhwe. Ariko iyo umuntu akurebye ubona nyine witonze ubifatanye ute no gukina izo poste zisaba nyine abantu ko wa muntu aba ari bad boy nyine n'umucika arawukurikiza inkweto
Nitonda hanze y'ikibuga gusa. Nitonda hanze y'ikibuga, mu kibuga ntabwo ari uko biba bimeze hafi. Ni akazi ubwo nyine uzanye ibintu byo kwitonda mu kibuga, ari akazi kagutunze kakubeshejeho. Ushobora kwitonda mushaka amanota atatu ntimuyabone. Ariko ni akazi uburi sharp buri seri. Ushaka icyayi cyatuma mubona ayo manota atatu. Mbere y'uko uza muri Kiyovu ngira ngo waciye muri Rayon Sports gatoya, waciyemo ukinamo n'amamatch amikari, ngira ngo mukina na Gasogi. Numva amatch ya Gasogi warayikinnye? Narayikinnye. Abantu babona uhise uvamo direct, ufata umwanzuro wo kuza kumumena muri Rayon Sports. Ubundi wagiyeyo byari bigenze gute? Baraguhamagaye donc uratubwira iyo nzira yo kujya kwa Rayon Sports no kongera kuvayo ugahita udatinze ugahita wizera muri Kiyovu, byagenze gute? Muri Rayon Sports ukuntu byagenze, nagiye tuvuye gukina under 20 qualification zayo, tuvuye muri Zambia nibwo nagiye muri Rayon. Bambwi banyeretse nyine ko banshaka nanjye njyayo. Umutoza nibwo bari bakiva muri ngira ngo muri Sekafa muri Tanzania, umutoza ajya mu biruhuko, ndagenda ndakora, araza. Nari ntarasinya, hari umwitozo umwe arambaza se arababaza Musa niba ari uruhare se umukinnyi ni uwa hehe, baramusobanurira ngo ese ntimuramusinyisha? Arambwira wapi, biracyari mu bamureberera bo hariya ba Kicukiro muri Dream Team. Ubwo ngubwo baravugana, ibyo batumvikanyeho ni amasezerano. Bashatse kuba mu masezerano y'imyaka itanu, kandi imyaka itanu ni myinshi. Wenda iyo baguhaga imyaka itanu baguha n'amafaranga nta kibazo menshi, nta kibazo wayisinya, ariko imyaka itanu ni myinshi cyane. Nicyo twapfuye Kiyovu yahise impamagarema imyaka ibiri uhita mbasinyira. Icyo gihe se akenshi usanga iyo bakinnyi wenda bakiri bato yiyumvishe ko Rayon imushaka, kumukura biba bigoye. Wowe byagenze gute? Wagiyeyo nk'umuntu n'ubundi umaze gukura mu mutwe uvuga uti icyo nshaka ni ubuzima bwiza, cyangwa kuko abenshi hari nk'ubu hari n'umukinnyi ukwandikira akambwira ati ngewe ngiye muri Rayon nakinira ubuntu nakina, iyo approach we ntabwo ijya ikugeraho? Oya, ubungubu ntabwo umuntu kereka ubwo ari njyewe ugiye gukinayo gusa. Kuko njyewe nagiyeyo Sefu yari asigaje umwaka umwe, ba Prosper bari batarakina batarasinya, umugeni yari ataraza, hari hari abamediateri nka batatu cyangwa bane, na Yannick yari ahari. Niba nibutse, nari kuvuga nari ndi gutekereza bazajya bakina, ntabwo bakina imikino yose uko ingana, ntabwo ari amamashini, wenda nanjye nazabona umwanya nkajyamo nkakina. Rero biri mu bintu mbonye bamaze gusinyisha bariya mediateri bose uko ari batandatu gutyo barindwi, naravuze wapi, naba ngiye gupfira hano kabisa ku gatebe wapi. Nibwo naje hano nasanze Vincent na Abu bonyine, dukina turi batatu, turakina nkajya mbona imikino nkakina. Ariko akenshi abakinnyi wenda bakiri batoya nyine bagira akantu ko kuvuga iki njye hariya amafaranga iki, kandi amafaranga uri mutoya ntabwo ari cyo ubugamije. Wajya aho ukina ni naho za ekipe nkuru zikurebera, ayo wajyayo baguvanye mu bana bakaguha bagaha abakurezi ibihumbi 500 by'indezo, ntabwo ari nk'uko wajya ahantu ukina bakakubona bakaza bakavugana nawe mukavugana bakaguha amafaranga mazima. Njye na preferera aho mbona nabona umwanya wo gukina, ntabwo nashyize amafaranga imbere, nashyize aho nzabona umwanya wo gukina, kandi n'ubu niko nabigenjeje. Hari n'andi makipe yaguhigaga yagushakaga? Yari ahari abiri hano i Kigali. Urababwira uti wapi byanditse? Oya, nk'uko nakubwiye hari abangira inama, ntabwo napfa gufata icyemezo gutyo ku giti cyanjye ngo ngende mpite mfata icyemezo mpite nyishyira mu bikorwa nabanje kugisha inama. Nabanje kubabwira njye plan yanjye ko icyo nshyize imbere ari ugukina. Arambwira niba icyo ushyize imbere ari ugukina, guma muri Kiyovu, niho wari umenyereye, uri adapta, uramenyereye kujya ahandi byasaba ibintu birebire, byagufata igihe.
Kai na hano nta kibazo. Hanyuma tara yo gukina uyikomora hari usanga wenda kuva umuntu akubwiye ati papa wenda ibitego yari abimariyemo muri za Kiyovu kera cyangwa ugasanga nka mukuru we wenda arimo gukina nk'ibura n'iki byose. Iwanyu football isanzwe ihaba cyangwa ni wowe ubu ngubu none ugiye kuyinjiza muri football? Ni njyewe pe. Ni njyewe nta muntu wakinnye umupira mu rugo hafi. Amuntu akinnye umupira mu rugo n'ibintu bakoraga naho byahurira n'umupira kabisa. Byahurira n'umupira. Itara yawe iyo wicaye ugatekereza usanga ikomokayo wenda. Hari abantu wenda bari muturanye b'abatipe bakina umupira ukajya ubakurikira. Itara gukina umupira ubundi mbiko ni ku ishuri. Ku ishuri niho nabikoye. Nigiye nangaga no kwiga nkajya gukina cyangwa aho kugira ndabyibuka rimwe kugira ngo rimwe nibagirwe umupira wo gutwara ku ishuri wo gukina. Hari ikayi imwe nibagirwaga kabisa ariko umupira simwiba wabimenya ahubwo wasanga nibagirwaga cyane. Natwara umupira ugasanga nibagiwe ikayi y'imibare. Ngenda nkukunda gutyo ngenda nkukunda nza gukina nza kumva Kicukiro hari amaselekisiyo y'abana hari 2010 gutyo mu kwa 12 muri Dream Team mbangiyeyo baramfashe mama namaze imyaka 7 namaze imyaka nyina mu bana namaze imyaka 7 turakina dutwara ibikombe dukina amakompetisiyo menshi cyane byatumaga nyine gukunda umupira byiyongera cyane. Ndavuga ibintu bya hari abo byatunze nanjye byantunga mbishyizemo ingufu. 2017 tujya he? 2017 nagiye mu isonga igiye kujya muri Cote d'Ivoire. Hari amarushanwa yitwa TIDA twari tugiye gukina muri Cote d'Ivoire. Ukigera ko bari barakurukiritse niho namucengeje bari basanzwe utabamo. Mbere yaho nk'ukwezi n'igice bari bankuye Kicukiro hariya nyine mu bana niho bari bankuye. Ndagenda twari dukora imyitozo tubana n'abandi mu isonga. Musa niwe wadutozaga yungirijwe na Nonde nkakina naho nagiye nkina muri Ax kuko nyine muri Dream urabwiye ko nyine nakinaga muri Ax. Nagiye hariya mbona bahamagaye n'abana bo muri APR benshi nyine njya nanabona nkavuga se nanjye wanshyira muri APR kabisa. Ntago napfa gupfusha amahirwe ubusa nkajya mbabona nkagira ubwoba nkavuga se noneho batwaye 20 twari gutyo 40 buri bantu 20 nzajyamo kubera gukora cyane no gusenga nza kujya muri abo 20 turajyana turakina tuba ba gatanu mu makipe niba ari 9 niba ari 10 sinibuka neza turagaruka. Musa bagiye muri Gasogi yari ikeneye kuzamuka wenda nubwo tutabigezeho wari umwaka wa mbere natwe ntabwo twakwigaya nubwo tutabigezeho twarakinnye ubwo ngubwo babahamagaye under 20 turagenda dukina na Kenya umukino wo muri Kenya n'uwo mu Rwanda turawukina dukina n'uwo muri Zambia. Zari match hazaga abafana ku kibuga iyo muri Zambia na Super Sport yarayerekanye izo mu Rwanda RTV yarazerekanye niho naje gukura nyine ayo makonekisiyo yose mvukana n'abo muri Rayon n'aba hano nyuma nyine nza kwisanga hano nk'uko nabikubwiye. Ariko iriya match ya Kenya cyane cyane ya hano regional wari umeze neza. Iriya ya Kenya unanutse akabande kawe akabande ubundi ntabwo ni fiyeri kuko abenshi bavuga ngo wa mwana muremure ngo ukunda kufite bande. Nanjye ndabyumva nk'ikina Kicukiro twari turi muri antrenoma nakinaga muri Axe nk'uko nabikubwiye baransa baro umwatakanyuraho aragenda aroba garidiye amurobye mbona baro nteye garinshi nayigeraho nkayikuramo ndaguruka mbanye ko yanavuyemo ntabwo cyabaye igitego ariko cyambabaje nuko nyine wamanutse nabi ndababara akaboko karacomotse bashyiraho sima muganga arambwira se ubu ngubu uzongera gukina umupira ndamureba ndamuseka ndamubwira
ntago nareka umupira wapi kabisa kuko ngo niba ugiye gukina umupira uzajya ukina waziritseho ikintu cya proteja no mu myitozo mba nyambaye ntago ari muri match gusa mu myitozo ushobora kugira contact ugatera attaque ukakubanza hasi ukakongera akavunika no kuvuga yambara kugira ngo wirinde ko kakongera kuvamo ariko karakomeye nta kibazo mbishyiraho nyine nko kwiproteja gusa hanyuma muri izo nzira wagiye ucamo uracyari n'umwana n'umutoza uvuga uti yungu bine watumye wenda ibintu nyina wenda reaction ngira kuri baro yonyigezeho nikana ko bishyizemo inkande ni benshi cyane buri mutoza agira karite yiwe nahera muri dream team hari umutoza w'abana witwa Bosco ariko nagakiriyo yabonye akaza handi hari nonde ubwo yatozaga isonga hari karasira hari na yahaya wakinenye muri kiyovu nawe yatoje muri dream aho naho mubana mubakuru ewana umutoza umva ari kirasa kabisa yaragukoze kirasa yaramfashije kabisa ni wa mutoza ukora amakosa ubungubu ukora amakosa akakubwira ko nta kibazo umukinnyi ari ukora amakosa ariko akayakosora akagusubiza mu kibugo ugakina ariko iyo agusubijemo rimwe kabiri gatatu udakosora amakosa arakwegera akakugira inama akakubwira rero ntibishobotse ugiye ku ruhande tubigenze gutya dushyiremo uyu niwe ukosora umurusha uzagaruke nawe ukine ntabwo abatoza wenda benshi ari uko bameze hari abatoza ukora amakosa akanagutuka ukajya hanze ahubwo baraguhamagara kuganiriza gutya na gutya hari na benshi imyitozo irangira ukabona umukinnyi aragiye aramubwira koca ubona arabura iki n'iki nyikosore ariko kirasa rimwe na rimwe yaranakwihamagariraga akakubwira genda ukore kuri iki ngiki genda ukore kuri iki n'abandi ntabwo bivuze ko atari beza na koca Jabiri ni umutoza mwiza yatwongereye fizike n'abo twari turi kumwe n'abatoza beza n'abantoje muri nasiyonali bo n'umwihariko nabo n'abatoza beza cyane cyane mashami hanyuma mwagiye muri qualifiers za under 20 zambi bakuramo na kenshi na usanga no muri senior cyangwa mu kipe nkuru naho qualification bikunda kugorana wenda nk'umuntu uri indege kenshi ugenda urebye bihugu ukuntu abakinnyi baba bameze ubona wenda nko ku ruhande rw'ikipe z'igihugu ubona wenda tubura iki iyo ukompaye n'andi makipe ukuntu aba ameze akenshi icyo kibazo n'ibiganiro wenda rimwe na rimwe njya ndeba muri ibi bihe nko kumba ndi mu rugo nabyo bajya babyibaza bakavuga se ekipe y'igihugu ni gute yatera imbere y'ibiki akenshi bavuga kuri development nyine bavuga kuri development nk'ubu twagiye gukina muri Cote d'Ivoire nyiri mu isonga abana bo muri Cote d'Ivoire baturusha ibintu byinshi ntabwo wagenda nk'ikirometero kimwe cyangwa ahantu hangana ngo tutarabona ikibuga kandi bari gukina kandi nanone kugira ukina umupira ubanza kubikunda nk'umwana wibereye hariya umusozi wo hirya ntabwo yavuga ngo aje gukina ahangaha ari ibirometero bitanu bisaba kubikunda ababikunda rero aba ari bakeya rero byasaba amahugurwa ku batoza nyine na Ferwafa ikabibafashamo nimba baba ibikoresho byinshi ni uko njya numva baba babivuga ariko nyine ikindi n'amarekiperasiyo to n'inzara bimeze nabi ariko ntabwo ari bose hari igihe uva ku kibuga nk'ubu uri umwana nk'uvuye ku kibuga uba wakoresheje energy nyinshi ntabwo warya nk'umuntu usanzwe ntabwo wava ku kibuga uvuge ngo uratashye nguriye igitoki mu rugo nguriye iki ngo wenda umuce warya gakeya gace ariko ntabwo watanga urya igitoki cyangwa ubugari ntabwo kandi ariko abana bose babona ubwo bushobozi ntabwo bose ariko babona ubushobozi hari rero bararya cyane kabisa bararya
Bararya nicyo kintu nahabonye kandi babari n'abasore. Hanyuma umwanya ukinaho akenshi mu Rwanda tukunda kugira ikibazo cyo kuvuga ngo ese wenda ba migi nibagenda nibava mu kibuga wenda na Jihad yagerageza agatera gatandatu rimwe na rimwe ngo nawe imyaka ibiri kugenda yisunika urebye abasigaye abagomba kuzahita basimbura bariya ni mwebwe ubona muzabibasha wenda urebye ukuntu wajye muzamuka mwamwumva nka generasiyo yanyu wenda iyi ngiyi dufite yanda 23 muzahita mwinjiramo mwamubona muzashobora guhangana wenda mukamwakora na difference wenda ku byo bakora wenda mukamwaduha niyo tike n'iki byose buriya umukinnyi ni match umukinnyi ni match ukina match nyinshi za equipe nationale hari abo bahamagara wenda twari turi kumwe barage basavio n'abanshuti nokuri ababa bashyizemo baba bagira ngo nyine bamenyere wenda ntabwo natwe twajyamo ntabwo twese twajyamo ngo baduhamagare ko hari n'abandi nyine baturusha kandi banaturuta baturusha na experience baturusha no gukina ko baba bashaka ayo makarifikasiyo nibo bahamagara ariko nka match za gicuti cyangwa kwa kundi kuri under 23 baba barangije numva nyine batabareka ngo bagende gutyo bakajya bagira nka match nk'imwe mu kwezi yo kwitegura urebye amakipe menshi ni nuko abigenza ntagakunda guhindura ama equipe nationale yayo ntagakunda kuyahindura aho ikina umukino umwe nka rimwe mu kwezi bagahura bagakina bakazamura urwego nyine ubwo ukina uri muri nationale nta uko wafata umukino urimo ntago ariko wawufata uri muri club kuko kiriya kiba ari igihugu uri kudefanda hanyuma hano mu Rwanda ku mwanya ukinaho wo guhurudinga hagati mu kibuga ni uwe mukinnyi ubona ushobora kuvuga uti hari ikintu namwigiraho kuri La Poste umukinnyi numva ikintu namwigiraho nimero gatandatu mwiza kabisa uvuga uturiya twanaganiraga niba namubaza ntisi kuriya kuntu uhindukira ni Butera Butera ndamwemera cyane ariko bitavuze ko n'abandi nyine batari abakinnyi beza ariko niwe mwiza kuri njyewe afite izihe karite ukunda azi gutanga pasi azi guproteja baro ntago atakaza imipira myinshi kandi ntago ari ibyo mureberaho gusa Butera ni umukinnyi ugira discipline nta madesordre agira mureberaho ibintu byinshi no hanze y'ikibuga bwa mbere njye nkubona mu kibuga kuri mashi za Gasogi kuko abantu ntabwo nari nkuzi cyane kuri match za Gasogi mwakina gazo muri Gasogi mu cyiciro cya kabiri kuko zararebwaga cyane izo match njye nyikora nahise mvuga niwe ushobora kuba ufite icyo ufana na Migi kubera ko ubuntu urabona gukina ukuntu unabona kureshya ukuntu utari nabona kuva icyo gihe ntabwo wari utaraganguza nk'uko mubona kuko hari n'abantu benshi bakwibeshyaho wenda n'abantu bose bakurikira umupira barabizi hari abakwibeshya ko ari we Petit Migi nta kintu umupfana na kimwe hano mu myitozo iyo ndi kumwe na Mbonyi uriya murumuna we wenyine pire murumuna we turi kumwe gutya turi kugenda bagira ngo turi n'impanga bakagira turavukana ariko nta kintu dupfana pe pari umunyaomani mama ni umunyarwanda nta kintu dupfana Migi se mukuru wanyu mu mupira uramukurikira wenda niyo baje muri nationale n'ibyo byose dukina umwanya umwe ariko wenda ntabwo nkina umwanya umwe rimwe na rimwe nk'uwakina uwakina gatandatu igumayo abo we abaguma yafashe abadefense ariko njye ari igihe negera imbere negera n'imbere njye nkakina ariko ni umukinnyi mwiza nawe afite ibyo mwigiraho azi kuyobora bagenzi be mu kibuga yakugira inama ni umukinnyi mukuru afite experience ni byinshi wamwigiraho afite karite nyinshi abandi badafite hanyuma nk'iburayi cyangwa se hanze ya Afurika cyangwa se no muri Afurika kuko naho dufite abakinnyi beza nubwo abantu kenshi bakunda kubisimbuka nk'abakinnyi ubona mufite karite mukina poste zimwe iyo gatandatu yo kugenda ukanagaruka abo ubona ukavuga uti uyu nguyu umuntu yamwigiraho umuntu nabonye ubishobora ni umwe kabisa
Muno nabonye ubishobora numwe we nabandi barabishobora ariko nago bishobora iminota 90 nanjye nago nabishobora iminota 90 nakubeshya niyo mpamvu kenshi iyo tubona wenda simbuce mu ijambo agiye mufite nk'ikimanche gikomeye tukabona bagise bagukuramo ku minota nk'uwa 27 nk'uwa 70 tubona barakuruhukije nicyo kibitera akenshi mba nasize uko mba nzi ko nasize umuntu ndagenda batwataga nkanagaruka kumufasha urumva izo muvuma zose buri kanya 90 ntago wazirangiza na buriya 70 na 70 hari n'igihe igera nkabwira koca narushye nkuramo ariko ndi gukina sisi ngumano hamwe match nayirangiza pe ariko bibiliya umukinnyi nabonye ubishobora ni Porinho wenyine ari muri Barcelona niwe wenyine nabonye ubishobora iminota 90 n'abandi biburayo bakina 75 gutyo bakabakuramo ariko Porinho niwe ubishobora hanyuma iburayo fani y'ikipe cyangwa hanze y'u Rwanda Manchester na Barcelona mu Rwanda se uwo kuzura umuyobozi ntabwo nakubeshya pe navukiye i Butare navukiye Butare ntabwo ngiye kukubeshya nakuze njya kureba imyitozo ya Mukura nkiri mutoya navuye mfite imyaka 9 gutya 10 ariko ubwo kuri 5-6 ko twabaga inyuma ya stade ho gato hariya bubatse stade imbere yabo hari ikibuga niho twajyaga kureba imyitozo ni ekipe nyine na kuko ariyo nabonaga mu maso yanjye niyo nakoze nyine numva nkunda ubwo nyine naje kuza i Kigali ni umuntu ari gukina nyine na akazi nyine to iyo urimo ubwo niyo uhita ukunda kuko aba ariyo bigutunze hanyuma nk'umukinnyi ukiri muto unafite itara birumvikana no mu bakinnyi bahenze nawe ushobora muri ino minsi urimo niba icyo wenda ukora kugira ngo bitazakugira kariyeri ibintu wirinda kuvuga ati iki kintu rwose nigendera kure ubwire nka bitatu nk'uko wari uhibuze ntabwo ndi mu bakinnyi bahenze pe wapi ntabwo ndi mu bahenze uri ku isoko rya korona ushaka n'amakipe wewe biri aho ngaho nyine nabiri aho ngaho ubundi ikintu buri mu futubaleri wese yakwirinda inzoga ukirinda abakobwa ukirinda inzoga ukwirinda abakobwa aho ufite imyitozo ugasanga waje wanyweye inzoga ntabwo uyikora neza nk'uko umutoza abishaka ukaba waraye mu bakobwa ntiwayikora nta terambere wagira mu mikinire yawe mbese nta terambere wagira mu mikinire yawe kandi binakwicira kariyeri bihita birangira kabisa iyo watangiye kujya hariya ahantu ngaho ugira ikintu ubwira abafana ba Kiyovu Sports ejo bundi wongera amasezerano barabyina baravuga ati umwana wacu tukaba tuzi ko bamutwaye arahagumye ugira ubutumwa bagenera kugira ngo dusoze ikiganiro no kugira ngo ume hano wenda nabo babigizemo uruhare buri umuntu akweretse ko agukeneye ntabwo ari kimwe n'uko wajya ahantu nta n'umuntu wakubajije se bimeze bite uzajya iki n'iki ariko bumvishije ko amahari ama ekipa nshaka bamwe na bamwe barampamagaye bambwira bimeze gute na gute ngo wagiye ndababwira ariko njye ntago ndavugana n'abayobozi ariko nyine ikintu nababwira abafana ba Kiyovu ndabakunda nabo bari mu byatumye nguma hano n'abafana twaba twatsinzwe badukomera amashyi baratumotiva badutera imbaraga nanjye ikintu nababwira rero muri iyi sezo Kiyovu yariyubatse yaguze abakinnyi beza kandi bashoboye ntabwo hari amagambo njya numva ngo tuzatwakirira regionali ntabwo ndabimenya aho tuzajya hose njye mbabwije ukuri nta n'ubwo ari n'ubwa mbere mbivuze igikombe giteru ntabwo ari iby'igikombe nari ngiye kuvuga ntabwo ari iby'igikombe nari ngiye kuvuga umukino wose tuzakira pe nta mukino n'umwe uzaducika uyu manota turayafite kandi kugira dutware igikombe ntabwo ari abakinnyi gusa ntabwo twaza dukine hano turi twenyine nta mufana uhari ngo dutsinde nabo bagomba kubishyiramo imbaraga zabo tugafatanya twese
kandi kubera imana kimwe mu bikombe bikinirwa hano mu Rwanda tuzagitwara. Urakoze cyane. Nawe murakoze. Ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa.